Cyamaze we, wamaze kwigira ikintazi. Yesi, nagutuka kabisa, naba mbaye nka. Ibyo ukora birenze gutukana, wa kinyabyaha cyangwa n'ibiyobyabwenge. Kagenda ubutagaruka gapfutse umusatsi wa mbwakazi, urabona igihe wamereye. Imbwakazi niyo yabyaye imbwa ifite imirizo ibiri nkambi, wowe ugahambirwa amaboko n'amaguru, ugatabwa mu ruzi we. Niyo nagerageza kumutuka yantsinda, undebere. Imana irarema, mbega ishyano ry'umugore! Wa muyobozi we rero, nawe ndakwiyamye. Kirisitu, mama Shami, papa Benjamin yagusomeje kuri bya bimogi bye. Oya, njye nuko mama na mwese mushaka kumfatirana, niba ari uko ari njye mugore umwe witabira inama. Hey, abandi baba bari he? Mu Burayi? Ni icyerekana ko abagore mudashobotse. Wowe ushobotse se umaze amezi ngaho iwawe? Ko naziraga umwana wanjye. Naho rero. Naho rero nyine, uwo mwana wawe ahubwo azakuzira. Umva papa Benjamin. Karame muyobozi. Gezaho, ibyo birahagije. Ugize Imana, nari ngiye kugushishura. Abura gushishura umugabo watwitse urwana rwawe inda. Reka nanakubwiza ukuri, nubwo ntayo yatewe, uwo ari we wese wamutera inda nabyemera, pfa kuba atari wowe. Njye ntera inda zivamo abana bafite discipline we? Mwaba Benjamin bagurisha mugo. Urase ko namwemera ko bamungeretseho. Wavuze se ko ahubwo intanga zawe zavumwe? Ariko muranyumvira badi. Muyobozi, ndasabira Shamira gushaka ahandi aba. Aho ari se hamutwaye iki? Ariko papa Claire, nawe uri umugomeri ugezaho ngo ahari abaye iki? Abaye iki se nyine? Hari icyo abuze? Umwana iyo yarya, ikindi aba ashaka ni iki? Apu, ubone si ikintu cy'ikigabo gishyira inda imbere cyakugiriye inama. Ahubwo wowe ushaka kugumura abandi bana. Mumbwirire babe nk'ibandi rya Benjamin, ntabyo uzabona. Ariko kuba ngiriye impuhwe umwana nkamusabira uburere bwiza ni ukumugumura, papa ruku? Umusabira uburere bwiza nkande se? Wowe uburere bwiza icyo ari cyo? Ndakizi nyine. Uwo wareze neza ntiyagufungishije. Ariko mwese ko mwanyihaye, ubundi muzi ko umugabo udafunzwe aba ari umugabo? Shwida. Uri kutwoshya rero, ntabyo ubonye. Boshye iki se? Utwara ubigota umuntu yakwereka. Biriya bigoko twabitekamo burushete. Ubu turebe wowe. Burushete biriya wowe bigoko. N'undi munsi Eh, ntuzatumenye, nkwereke ibyo nize njyewe. Mwereke ibyo wize. Nkwereke ibyo nize. Mwereke. Nkwereke ibyo nize njyewe. Eh. Nkwereke ibyo nize njyewe. Nkwereke ibyo nize njyewe. Nkwereke ibyo. Kora n'akandi gakoze. N'akandi. Kora n'akandi gakoze. Twakwe. Ariko uragira gira gira. Araje, araje. Fatira ngorofa. Araje. Inyundo zakufatira, nyundo zakwendera nyundo. Ngende naguhiza ariko. Turakora nta nyundo, turakora nta nyundo. Unasize nguriya. Amake ngo niba ngo ari karadinari, niba ari na ngo nanuza, niba sinzi ibintu bambwiye byapfuye. Aho zubirahi, uzi ko burya indaya zakize? Uzi ko numvise ziri kwanga 15,000, ndavuga ati rubanda burya barihandagaza pe. Buriya bashatse indaya bajya bazisoresha. Kubera? Nese uretse muri Amerika hari ikindi gihugu uzi umuntu yakorewe 15,000 mu masegonda? Ziratugurana ibibanza ahubwo, muraba mwumva. Nanjye se ko mba ndi tayari? Ahubwo dore umupango. Yego. Nihagira umugabo udukunda, ni ukujyana nawe twagira mu cyumba. Aho tugiye gusambanira? Tukashitani kizigisazira. None se? Aho tugiye gutangira serivisi we. Eh. Turamujijisha ukuntu ndaza kukwereka, maze tumwibe ibintu byose afite mu nzu. Turamujijisha gute? Sha, ntabwo tubura uko tubigenza, ahubwo ikibazo gihari ni iki. Ni ikihe? Ko tugomba kujyana twese tugafashanya. Nk'ubu haje umugabo akankunda jyenyine, wakakwanga. Yewe, yakunze ibyo bipfundiko, nanjye si yanyanga. Eh, pfundiko nizo zikurura abagabo we. Sha. Urutoki ni njye uruharurira, ayawe uyajyana mu icupa, nta mukozi urashyiramo, nta bitoki byanjye wongera kugura. Nubwo ari iwanyu baduhaye ugumurimo, menya ngo ndi umugabo. Umugabo si uhahira abana, umugabo Hinga si ugura ukure amateke mituweli, muje umugabo kununga. ugurira umugore agatenge. Ntabwo ureba ibintu nambaye, ayo unywera angana iki? Nta gitoki cyanjye ugurisha, nanjye ibi ndabishakamo amafaranga yo kwita ku bana banjye. Kagurirwa isanduku kabwerabwera igitenge si rero gifataga n'imyenda nabi. Kugira ngo twatangira tudatinze, abo dufata tukabafata, abo tudafata bagataha. Abayede mu gisubiremo. Kundeba nabi, uragisubiramo da. Nese mu gipolisi dushaka abantu duha akazi ko kuzajya bambutsa abanyeshuri bavuye ku ishuri, urabona uzagakora gute n'isura yawe? Bazajya bakubona bahunga inyama. Njye nawe ninde bahunga? Wowe usa nk'ifi yashiriye, si ubundi ubushize ntiwari uba. Imana ibyo bakura he? Ariko abantu murizere, wowe ubwafandi yarakwibwiriye ati turabona mu gipolisi cyacu tutakoresha umuntu ufite isura nk'iyawe, uranga arakwirukana, uranga uragarutse. Sha, murizirika. Wari uhari abimbwiye ibyo bintu. None ubushize ko hari abantu bafashe wowe bi Atari mwe mwabiteye se? Mwari umwanya mutuma tugenda bitarangiye. Twaze twebwe. Ni umunsi turareba nimba ariko tubitera. Uwo mwaka ufite nk'imbeba muri Kongo. Ye muko. Ariko afande, uyu muhungu nta discipline afite. Wowe yifite sara uzi bayigurisha ngo uzajye kuyigurisha. Afande windeba ntabi. Impamvu abo bose ubona bandakariye nuko ndi kubabwiza ukuri. Afande ubundi ndi kubeshya, wowe ntiwari uhari ibyo bintu biba. Urabona ngiye mfite umwanya wo gutera amagambo nawe. Hari akazi urimo se? Yangane niba uri bize twaza kuvugana nyuma. Gusa wowe niba guha akazi mu gipolisi ungaye. Jesus. Ariko so ni ugata. Ni amacinyaga inkoni na ariko umugongo guraza kuzanyica. Niko bikokora we. Yewe bikokora. Onda hano. Nyikanyigire ku giti. Inkono yanje ntabwo wabonye ahiri. Tugiye kuyajugunya yose. Nta nubwo nyajyana ndayaha umuntu ayanjyanira. Muroza tumva wongeye kuyanywera. Urimo satani. Tumva wongeye kuyajugunya. Ayo mafaranga watoye ni uburozi. Tomusoni zikawushije neza zirimo umuceri wa basmati n'ibirayi by'ifiriti byiza birimo. Cyane rwose. Ya ji yanjye y'amapera mwayikoze. Kandi ari papaya. Ibyo bintu byose rero bikuye muri ayo mafaranga arasigara angahe? Oh my God. Amafaranga 3000. Nzanire Red Bull. Za zindi. Ahubwo nshaka kumenya nsa wabaye pasiteri kuva ryari? Haleluya! Amen! Nabyo ndabigeragezaga ndabikoraga nabyo. Ubwo rero urahitamo kimwe. Niko. Urafata akabari ukakavanga n'ijambo ry'Imana. Ariko biri ukwabyo, buri kimwe cyose kiri ukwabyo. Haleluya. Amen. Amen. Ariko nsa reka nkubaze ko amacupa naho bari baga. Ubu si urakontorora Bibiliya, ukontorora n'abanywi, ukontorora n'abakirisitu. Nabijera byose ni ninuye. Uri igiki? Uri igiki? Ndi umupasiteri w'umuseriveri. Umupasiteri w'umuseriveri. Rero shaho reka nkubwire. Ntabwo akazi kanjye ari ako kuvanga inshingano. Urumva neza? Kandi niba kuko uri n'umupasiteri, uri uw'ibinyoma. Mufate Bibiliya mbereke. Ndavuze ngo kama abana inzoga bigucange. Ndavuze ngo kama abana inzoga. Ndavuze ziba. Reka mpereze abana inzoga bigucange. Ndavuze ngo ziba. Nuko twebwe. Haleluya. Amen. Sa. Mvira mu rugo. Mvira mu kabare. Bari gusenga. Ndavuze ngo mvira mu kabare. Ni ikizungerezi cy'umukobwa kigiye kwinjira aha. Abandi bose yaba ari igitifu w'umurenge, yaba ari uw'akarere, yaba ari na meya w'umujyi, bose bakatire. Turabyumvikanye? Wese uri gukora iki? Nta kibazo cyawe nakubwiye ngo ntubimbaze ibibazo byinshi. Wowe umuntu wese uri bwinjira aha ngaha, urumva? Utera icyo Aje kukureba se? Aje kundeba. Okay, abaza kukureba bo nta kibazo. Ariko ikindi kintu. Ikindi kintu ni iki? Ese ko ucungacunga umuntu wiwe? Ibanza wumve. Kumbona urimo uracungacunga. Uwo mukobwa w'igitonore nakubwiye. Umukobwa utari igitonore ntutume yinjira aha ngaha. Mufitanye gahunda? Dufitanye gahunda. Nyine umva ikibazo mfite ahubwo. Ikibazo ni ikihe se? Namubwiye ngo. Okay, namubwiye ngo ni njye nyirinzu. Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahura. Reba inyuma. Ubakubite bagende boke. Bakubite zingahe zingahe? 10. Reba ndavuze reba hano ku kibaho. Reba hano. Mwari, reka ntange igitekerezo. Ntaco ngusabye. Reba imbere. Oya yabakubise ku nda. Yemwe bana mwe. Muzi ko mwaza. Yego. Mukabiryosha. Yego. Mugashiramo umunyu. Yego. Mugashiramo urusenda. Yego. Mwumwarize ibi bigabo bidakarabaga. Ihi. O. I. O. Reba imbere. Nibyo. I. Reba imbere. Nta soni mufite. Kijukubite ku mutwe. Nta n'imwe utakigira, nta n'imwe utakigira. Gukaraba, isuku nke, kwiyanduza, kwikora ibiki n'iforume mu kazi. We. Ariko kandi munsi. Aka ko niyo wakubita mu bwonko ntikapfa kumva. Ja kwicara. Muje kwicara. Mutumye badukubita. Shaje kameze nka Twebwe nitwe twabakubise. Bagukubitiye, bagukubitiye. Ninde ugukubise? Mwese ubundi wowe wabahagarara wasanga Namwe mwoze mwagiye mukarabaza. Mwese mwese mwaho. Ni wowe nyirabayazana. Ntibitangaje nk'uyu, uyu nguyu ejo bundi yagurishije inyuma. Bano bafunga ibitambaro ntabwo bakaraba mu mutwe. Abagabo muraja kumbariza abagore banyu, abagore muje kumbariza abagabo banyu. Mubabaze ngo homework cyo kujana mu mukorogo mu rugo, mukorogo mu rugo, mubambarize ngo murababaza ikira, mubambarize ngo icambere mwarimu uko yabuze amafaranga mubonaga gazava he ga mwarimu? Ico ni ikibazo ca mbere. Ni abagore, ni abagabo. Ni abagore, ni abagabo. Oya.